mutsinzwe ibitego bibi n'ikipe ya Rayon Sports mora byenze gute kugira ngo mutsindwe umukino? Rayon Sports nago yandushije gukina. Nakinye ahubwo ngiye nabuze amahirwe. Nayatatse nateye mwizamu ibitego biranga ahubwo yo irancitse. Kubera yagize umukinyi individuel ni wunsinze abasha guteramo kijyamo ariko nkaje nka equipe na sinchitse imbaraga fite equipe nziza nka Police. Ndakurikizaho Marine ndayitsinda. Rayon Sports nibwo itsinze igize amanota 20. Iracyari inyuma yanjye nge ndacyafite amanota 22. Ubwo rero nabwo bamfite Marine ndayitsinda ngira amanota 25. Kuba Rayon Sports intsinzi ntabwo ari ibintu bigoranye cyane, twe twakinnye yo iratsinda. Yida nk'umukunzi wa Police turababaye cyane, turababaye cyane kuko Rayon Sports twayatatse ariko biranga, ariko umusifuzi nawe yatwibye rwose Jean Paul. Yatwibye ari vantage yagiye atwima yacu akagenda atwiba nyine vantage agiye atwima nkatwe nk'abakunzi ba Police turababaye cyane. Murana kuba mutangiye utsindwa mu gakinwa na Rayon Sports bitahita bikomerezaho mugakomeza mu gakinwa y'indi mikino ikurikiyeho cyangwa murabirenga mukomeze mwitwara? Oya, ntabwo ariko bimeze, turakomeza kugenda dutsinda nk'ibisanzwe nk'abakunzi ba Police kandi ntibacike intege. Police urabona iri ku gikombe uyu mwaka? Igikombe tukiriho nuko abasifuzi n'abantu. Nawe ufana Police? Nanjye ufana Police. Kuva ryari? Kuva kera. Fana Police rero narayikunda cyane, nubwo dutsinzwe n'abareyo ariko ntabwo badufite, ejo bundi tuzabikuramo esheke kandi baracyari inyuma yacu. Bari abasifuzi batwibye foto yacu yose bayisifuraga, ariko ugenda ubabwire nabo bazahora basifura hano mu Rwanda, ntabwo bazabona baji bajyana mu mikino nyafurika.